abafana bamukura bibeshye ko kuko batsinze ikipe ya APR Football Club buri hari ibintu biza bikamera nk'uduhenda abana kandi buri ya football ni ikintu gitegurwa football nubwo wazo ugasitara kuri kanaka ngo kuko ari uwa mbere ukamuvana amanota utarateguye amplice championnat ni yigiye kirekire buri muri knockout byari gushoboka ikipe ititeguye ishobora kuzikagwa ku maikipe osikagera kuri finale gatwara igikombe par example nk'iki gikombe cy'amahoro birashoboka cyane ariko buriya championnat ni ikintu kirekire kandi gisaba ko uhora uri muri course ni marato udashobora guhagarara kugera ugeza ku murongo mukura Victory Sport rero ikintu gikomeye yazize na ntago yagize imyiteguro myiza guhera mu ntangiriro z'umwaka w'imikino uko guhuzagurika kubatoza guhindagurika ko batoza hari inkuru nabonye ninjoro menya n'undi ari ya Demba avuga ngo ku ngoma y'umuyobozi w'ikipe ya Mukura Victory Sport ubwo ndavuga umuyobozi mukuru uhora mu biro ngo hamaze mu ikipe ya Mukura hamaze kunyura abatoza batanu mu gihe cy'imyaka ibiri icyo gihe rero nta kintu ushobora kugeraho habe namba kuko turabizi neza twese ko buri mutoza azafite filozofize kugira ngo abakinyi binjire biensere muri filosofi yawe bisaba igihe kimwe n'uko arije byasaba igihe gitoya ariko can you imagine uyu munsi uje ukatuyoborera ikiganiro ejo bagahita bazana umuntu X akayobora ikiganiro Y nawe agahita yinjira akayobora ikiganiro na Z akazaza byonyine n'abantu bari gukurikira icyo kiganiro kenshi usanga nyine babumva ko ntago biryoshye ikiganiro gituma umwimerere wacyo icyo rero ni ikintu cya mbere cyaguye ikipe ya Mukura Victory Sport icya kabiri ntago bagize imyiteguro myiza yatumye n'undi banatangira shampiyona batameze neza hazama ako kanuro kagahu gato yakabashutse ngo ko batsinze ikipe ya APR Football Club bakongera bakiyongeza izindi ariko bibagirwa ko batigeze bagira imyiteguro myiza in fact ikipe ya Mukura Victory Sport hari cyo none ikindi Tony buriya nawe nyine nibyo mukanye numva gumufana avuga Tony nawe ni jare y'abatoza nka ba Pep nawe ashaka nyine ngavumbura ibyo wajya mu ikipe ya Rayon Sport ukabona ni ikipe ya Rayon Sport nyuma yo kugaruka kwa Andre Onana no kuzamura urwego kwa Mayer Dinjeke kuko Dinjeke numwe makinyi baje azanye n'uwitwa Sanogo abantu babateye muri pre-season biranga mu mikino y'ishuti biranga ku bwa Masudi biranga abantu batemerayise harabare baganirije ndababwira baravuga bati nizera ko muzasaba imbabazi Dinjeke umugabo umwe arambwira ati muzamusaba imbabazi ndimo Mayer Dinjeke ati ndimo ndategura uburyo nzahora na Dinjeke nkamusaba imbabazi Lafite na envelope ati kuko ndumwe mu bantu batumva uburyo ajya mu kibuga Mayer Dinjeke nta muntu numwe amuciraga karuta bose bari barajugunya bavuga bati nibihuha nta kintu mwatuzaniye menya tarigeza kanagira no mu kibuga ariko nanone ejo twabonye usa nk'ari mushya ejo ndi muri stade n'abavugaga bati sha cyangwa ari gushaka kutwe impression kuko umwe yakuri kugana ku musozo ese nyinga ese nyinga ese nyibi ugasanga abana none bari kubyibaza ariko peu importe ari goga icyo tureba twebwe la fin justifie les moyens bitureba nyine forme ari uyu munsi forme ari mu byukuri ni umukinnyi kuri match natwe twese turi kuvuga tuti mu jama siko uyu munsi ari Rayon Sport oya iyo premier nkita tiyerutse Rayon Sport aratanga baro agasanze bugesera police ejo bwo aratanga baro akiplasa neza bose kinyine ya match ya musanze muri match kuntu yakina Dinjeke cyebe nawoze nibaza nese nuko ari umutoza arutarafata neza uburyo agomba kumukinisha nuko ari wari utariyensera buriya hari abakinnyi bitinda kwiadapta abahicara hari abantu babahuriga bahicara urimo nabyumva sirito pre ntabwo ari ukwibasira umuntu ku giti cye ariko hari ibintu bibera hari yahitwa muri VIP ukibaza ku buryo uramutse utahazi ntabwo wavuga ko ari muri VIP iyo gasogi yakinwe hari abagabo bicara hari muri VIP badakwiriye kuhicara ubutanze avuga amazina ubusanzwe avuga amazina yabo ndayafite iyo gasogi yakinwe hari abantu bicara muri VIP badakwiriye kuba bari muri VIP cyangwa stade ziri kubakwa bashyiremo utubox mu by'ukuri ibyo no gusuzugura abantu umutoza kipe y'igihugu ahagaze yicayeho ari kumwe n'umutoza mwungirije murimo muravuza induru bahagaze barahagaze imbere yaba ureka nkubwira umuntu umupira ni nicyo kintu nabonye gihuza umukire n'umukene batagakwire kuba bicara ubutaha nzavuga amazina ariko reka nzavuga amakipe atatu twihute kugira ngo nakipe bita Gasogi United yakin please hari abagabo bicara muri VIP mu birukane bashaka kandi ahantu bazajya bicara iya kabiri ikipe bita polisi iyo yakin ni umuntu umwe ariko
Police no. Ni benshi. Umuntu bita Van Damme s'il te plaît, umushakira hano hano bajya yita. Birangiye umuvuze. Ya gatatu. Ya gatatu. Ndayiretse. Wayiwe. Naho utaha. Please. Mujye mwiwa. Ikipe yantuze ya Etoile de Resta 6 yarabonye. None ngo yayabonye hari gutegurwa kugira ngo nibahura na APR izabe yaramaze kubona ya 6 nayo itanga 3. Buriya rero hari ikintu giye njamba. Umupira wacu w'amaguru. Bitewe nuko twamaze kumenyera ko haba harimo ibintu byinshi. Akenshi ikintu cyose kibaye niyo mpamvu rimwe tubona umusifuza sifuye kandi ari umuntu twumva ko yibye. Niyo mpamvu tubona umuzamu yitsinze igitego cyangwa gitsinzwe mu buryo budasobanutse twumva ko yateguwe. Olivier Kwizera ni umuzamu watsinzwe ibitego birenze kimwe muri equipe nationale akandagiye inzoka. Umupira rwose ugaca munsi y'ikirenge ukanyerera umupira ukajya mu cyangwa sakabutanga. Biriya byo byazaga ari erreur individuelle. Ariko iyo bigeze muri club zizaza. Ari kwibaho. Nuko abantu bamutemeraga ahita. Ejo bundi bonana yakoze ibiki muri Cameroon. Tocari kuri APR. Uyu munsi. Nibwo ndi gusa nusasira kugira ngo ngusubize ikintu wibajije. Nakubwiye ahantu nabihere navuze ngo kubera ko umupira wacu ubamodeshe nyinshi, ubamo umwanda mwinshi, nibyo bituma buri gihe nyine wabaye ikintu abantu bagishakaho iyindi mpamvu. Kubera ko nyine ibyo bintu bimenyerewe niyo mpamvu iyo incident buri gihe cyose yabaye incident swat ku muzamu ku mukinyi nk'ubu igitego cyane kiri kugarukwaho nabonye aho bose ari gusharinga no mupira umuzamu ari ibintu tutarimo turemera matches ziri imbere bese gatoya wari uri murandijisha umeshe ngo match yaba ntagiraba match ya Marina ahubwo uri murabyumva ubwo nibyo ubwo niko bavuga ko script yari yanditse ariko no vuga ngo Marine bivuga ko izatsindwa na Etoile de Rest. N'espoir igatsindwa na Etoile. Etoile ikabona gatandatu. None ngo ikishakira nimba ari nota rimwe. Ikishakira nkanze. Ariko izo script. Kunyange goma mu kicho. Je kino ushaka ko tuganira uyu munsi. Tuganira kuri uriya mukino. Uriya mukino n'ushaka ko tuganiraho nimba. Oya, urana ku nacho cyane. Sinacho cyane. Nge kintu ushaka ikintu ushaka ko tuganiraho. Ni ryari abantu bazikuramo kumva ngo ikipe yatsinze. APR yatsinze. Ariko yabanje gukora ibi ariko yateguye ibi ni ryana perezatina ikoresha ubushobozi bwe mu kibuga kuko abantu bavuga yuko itsinda hari umuyobozi wa perezida kwaganiriye sinshaka kumuvuga arambwira ati ngewe abantu twayobewe uburyo tubafata dutsinda igitego kimwe ku busa bati bakavuga bati ikipe iratsinda idakumve twatsinda bitatu bati APR yateguye Etoile yaje kurangiza umuhango yayihereye ariko kudakomvenka mu byukuri ndavuze kugukomvenka ni imatch bakinye n'ikipe Etoile ntabwo bakomvenkaga n'ikimenyimenyi ubwo reka mvuge none atari nkanjye nkariko ikimenyimenyi ejo urabizi ko iyo match irangiye muri iminsi abakinye ikipe ya APR bagiye gukomera amashyi bashimira abafana babo bageze imbere y'intare intare zanga kubera ko babishimiye nyine baje kubakomera amashyi imbere babishimira kandi baramanutse bakagirana n'umutoza yego Adil arazayegera abafana b'intare arababwira ati ese mwagira ngo njyewe nemere kurisika abakinnyi banjye bose mbazane mu kibuga hagira abavunikiramo kandi tugifite umukino w'igikombe cy'amahoro muri iki cyumweru tugiye kwinjira ninde yasize hanze ati mwaramutse ati ko abazamu ba Etoile de Rest bafasha ari babiri umwe agatsindwa kimwe unda gatsimbo bibiri ubwo wagize uruhare ninde ni ikibazo fane umusubize numvire ariko relema yabazamu reka nsubize muri ubu biranoroshye rega ruvyanga eske koko tutabeshyanye APR FC ntifite ubushobozi bwo gutsinda Etoile de Rest yabufite 100% ko apena na Etoile de Rest na amaboko ya amaboko atareshya na amakipe adahura atari buramukanye na amakipe urumva ni byayo ni nyine byuko league ni sivyo nabwira byo mu mpira se umupira uguhuza n'umuntu mutari ku rwego rumwe kubera ko mwese mwagiye kuri stade kuri ya match ukabona mu kire ukabona umuyobozi nk'uyu yafanda utwandikiye nabandi kubera ko wamubonye cyangwa se wanamusura kemera kugusuhuza ubundi usanzwe uretse bimwe byo kubeshyana nka fande mwahoye ariko muravuze ngo umupira uhuza abantu benshi uhuza abantu benshi ngo nk'ubu nagahuye na leta generali w'igihugu gute ntabwo bishoboka ubundi ni ibintu bibiri bidahura so ni ukuvuga ngo rero igihari APR FC
mu byukuri ntabwo yagakwiriye kubabazwa nuko abantu bavuze ngo Etoile de Reste yayihaye kuko Etoile de Reste niyo nta bushobozi ifite bwo gutsinda ape na rwose ni bya bintu byo kwika amata umupira ugira amasurprise ikipe ikaba yazanga ko ku ntingoma yagiye igahita ibakubita bibiri yihuse yihuse ariko ape yayisubije gute nyine yaje ifite reaction rapide nk'ikipe nkuru irabishyura inanirwa kubatsinda ariko irabishyura ekipe na match narangira ape ariyo in favor so ntabwo APR yananirwa gutsinda ikipe ya Etoile de Reste ariko sibyo nakubwira ntabwo warinda ntabwo wabwira abantu ngo ni musibe mu bwonko ibyo mwumva cyangwa se ibyo mutekereza ahubwo icyo ukora wowe urakomeza ukora akazi kawe kubenza utsinde uhozeho ariko nugera no ku Rwanda nyafurika nabyo rwose afite ikirego yirega hanze y'u Rwanda rwose APR natwe ni mugende mwikamate mukubite muri ligue mutware ibikombe ariko nibagera no mu Rwanda rwa Afrika naho mucima ni mucimaka rwose aho ngaho abantu bazavuga bati yet bya bintu ni ibihuha bitari fondé